Buriya abakobwa buriya turabasanga Imana. Turabasanga we nabi Imana, ariko we Imana we nta nubwo uzi no gutereta, naragupinga. Ndamutereta nkamwemeza. Ubu se wowe uragenda nta n'agapfukamunwa wambaye, kandi uzi ko turi kwirinda COVID-19? Agapfukamunwa se? Ariko mwana nawe ngareka nkwereke. Nimba Cyangwa Ese Sani, kanze twibarize Sani. None se Sani, ukurikije ibyo uyu mutipe ari kumbwira, urabona uyu mutipe ari kunkora ibiki? Uri kungola. Ariko mwana, ibintu usanga ari kuvuga, ibintu usanga ari kuvuga, ni kumva ari kukurengera. Se mwana, ntabwo ari ukundengera pe. Rata Sani, hari ubwo uri kundengera. Rekada ashwita. Umva mwana, ibi ngibi tubivemo tugende kwirebera abana. Mwana, Ariko tugende. sha, mfite umwana ukeye. Ariko ndanagutsinze bana, numve ko Sani Ariko ari ntabwo watsinda. kundengera. None se ubu ngubu agapfukamunwa urumva ugafite? Mwana, nimba wari ugakunze umwana wawe, nubwo akeye ndamugutwara. Ntabwo wamuntwara kuko ahanye. Kanze ndabikwereka, ndamugutwara do. Sawa na Mfite imitoma iri hejuru, imitoma yanjye ibitwika, urabizi. Tugende kumureba nyine uwo mwana. Ntarebe, tugende ko ntamugutwara. Oh, umva iyi nkuru. Ariko mwana, nubwo wansetse, sibyo, ngo nta gapfukamunwa nambaye, nawe kukambara ndabona ntacyo bikumariye. Nese abandi agapfukamunwa bakambarira hano, mwana? Aho se ubundi ni nyemera, ubundi ibyo ngibyo biratanga iki? Tipe aho cyari kimvuga kuko nitugeze ni cyane ahantu hashiri wangera, ariko kanze ndaje nkwereka ibyo ndi bukore. Ipe kinkoze ibikira ntibikinkoreye, kanze nkirukeho, ariko aho ngifatira ndakizi.